Ubusobanuro bw'izina Desire cyangwa se Desire. Rino ni izina ry'Igifaransa, ariko kandi rifite imizi ku ijambo ry'Ikilatini. Biva ku ijambo desideratus, bisobanura uwifuzwaga cyangwa se icyifuzo cyasubijwe. Iri ni izina rikunze guhuzwa cyane cyangwa se kwitwa umwana waje akunzwe, ategerejwe cyane, cyangwa se umwana wazanye imigisha. Iri ni izina rikunze gukoreshwa mu bihugu bikoresha ururimi rw'Igifaransa ndetse no mu Bakristo, dore yuko hari na mutagatifu usanishwa cyane n'iri zina, Desiderius w'i Vienne. Uyu yabaye uwahowe Imana, wari umushumba aragiye ubwoko bw'Imana. Rino zina rikunze guhabwa abana b'abahungu, ariko kandi rishobora no guhabwa ab'abakobwa. Gusa biba byiza uwo mukobwa iyo yiswe Desire. Imwe mu mico n'imigirire ikunze kuranga umuntu witwa Desire: Desire aba ari umuntu ugira urukundo rwinshi. Desire ni umuntu ushaka kwiyubahisha cyane no kwigaragaza neza. Desire ni umuntu ugira igikundiro kandi akagira n'inshuti nyinshi. Desire aba ari umuntu w'umwizerwa cyane. Desire aba ari umuntu ugira umutima wa kimuntu. Desire ni umuntu uhora utekereza yuko ejo bizahinduka bikaba byiza. Desire aba ari umuntu uzi guhanga udushya, kandi Desire ni umuntu utwarwa cyane n'amarangamutima y'urukundo. Desire ni umuntu iyo ababaye ubikwereka, kandi Desire ni umuntu uba ushaka kuba icyitegererezo ku bandi. Gusa ariko niba witwa Desire, ugomba kwiga kubaho muri ubu buryo. Desire, ntugashake kwereka abantu yuko urenze cyangwa se kwemeza abantu, ibyo ntabwo byaba ari byiza. Nanone kandi ugomba kujya ugenzura amarangamutima yawe, rimwe na rimwe arahindagurika kandi ntabe meza. Desire kandi, ntugashake kugira inama abantu cyane ngo urenze urugero, cyangwa ngo ushakishe ubutunzi yewe n'ubutari ubwawe. Desire kandi, ugomba kwemera intsinzwi cyangwa se ku bintu baguhakaniye ukabyemera utigishije impaka. Desire kandi, niba ubayeho nabi cyangwa se hari ibitagenda neza, abandi batunze wowe udatunze, ntukagire ishyari. Rino zina Desire ni izina ryakunze gukoreshwa cyane mu bihugu nk'Ubufaransa ndetse no mu gihugu cya Congo. Bamwe mu bantu bamenyekanye cyane kuri rino zina Desire harimo Desire Dogbe, uyu yamenyekanye cyane nk'Umufaransa wari uzi gukina umupira w'amaguru. Hari kandi Desire Kabila, umunyapolitiki uzwi cyane mu mateka ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Rero niba witwa Desire, uzi cyangwa uturanye n'umuntu witwa Desire, reka nkwifurize kugubwa neza. Reka nkubwire ko gukora subscribe hano ari ikintu cy'ingenzi kuri twe. Naho jye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhure ubutaha.